Ku munsi wa gatatu wo kwiyamamaza ku muryango wa FPR Inkotanyi aho wamamaza umukandida wo ku mwanya w'umukuru w'igihugu imbaga y'abaturage yateraniye kuri Stade ya Ngororero guhera mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere n'abaturage bigaragara ko bafite urukumbuzi rwo kongera kwibonera Perezida Kagame wabagejeje kuri byinshi mu byo basezeranyije ubwo aheruka mu mwaka wa 2017 yiyamamaza akihagera abamwakiranye ubwuzu n'urugwiro. Gativa dusabire mu murenge wa Sovu umwe mu rugiriro rw'abakorera bushake yatanze ubuhamya avuga uko yiteje imbere kuvuga yasozaga amashuri yisumbuye mu mwaka wa 2016 avuga ko abikesha imiyoborere myiza ya Perezida Paul Kagame. Natangiriye ku mifuka 20 inyongera musaruro ariko ubu ngubu aho bigeze mbasha gupakiza ikamyo nini imwe ya hoho ibyo byose sinari kubigeraho nyakubaho chairman tudafite ubuyobozi bwiza mubereye umuyobozi. Warakoze kutwubakira amashuri abereye buri muturarwanda wese kuko nari umwana wo mu bakene yutaza kubaka aya mashuri meza ya nayini iyazi basic education sinari kubasha kwiga. Abaturage bo mu karere ka Ngororero baganiriye na Radio Sarusi bavuga ko tariki ya 15 nyakanga biteguye gutora neza basobanura n'icyo babishingiraho. Yankoreye byiza cyane yampaye umutekano yahaye abagore agaciro cyane cyane njyewe yampaye n'inka yandeze kuva ukunga n'ukunguku yarankamiye. Muri iki gikorwa umuyobozi w'ishyaka PSD Dr. Vincent Biruta yafashe ijambo asobanura ko bahisemo neza ubwo ahitagamo gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame. PSD rero twahisemo neza duhitamo umukandida w'indashyikirwa umuyobozi wavanye abanyarwanda mu icuraburindi gironda bwoko nironda karere u Rwanda rukaba rutekanye umuyobozi waciye inzara n'amapfa mu gihugu umuyobozi wakamiye abanyarwanda umuyobozi wahaye uburezi uri mwana wese wagejeje ubuvuzi kuri buri wese umuyobozi udakangwa no kurwanya ikibi no guhangana n'abadashaka ku Rwanda rutekana. Umukandida w'umuryango wa FPR Inkotanyi Paul Kagame yavuze ko kuba imwe mu mitwe ya politike yarabiyunzeho bitavuze ko yananiwe gukora ibyayo ahubwo ari uko yashimye ibyo FPR Inkotanyi yageraho ifatanyije nayo anasaba abaturage kuzatora neza. Muri politike rero hari ubwo abantu babyumva gutyo ngo imitwe yafatanyije na FPR ngo ariko buriya kukibo batakoze ibyabo bakibwira ko ari uko byabananiye ahubwo nuko bashyize mu kuri babona ko dufatanyije bagafatanya na FPR ibyagerwaho ni byinshi kurusha ko buri umwe yanyura inzira ye ashaka kugerageza ibyo ashaka kugerageza bamwe bigakunda abandi ntibikunde ariko iyo abantu bafatanije birakunda byose bikabakundira. Nyuma yo kwiyamamariza mu karere ka Ngororero umukandida w'umuryango wa FPR Inkotanyi Paul Kagame yakomereje mu karere ka Muhanga biteganyijwe ko kuri uyu wa kabiri akomereza ibikorwa byo kwiyamamaza mu mujyi wa Kigali. Prudence Kwizera, Radio Sarusi mu karere ka Ngororero.